Liliane Hari uwo we mbashije kuba yatugaragarije nabona ko wavuganye ikibazo nabo, ariko cyamaze mu byo kukigeza kuri bavuganye, abayobozi reka b'uruganda tumubaze twumve n'abaturage igisubizo bake bamuhaye. muri bo. Mukomere. Ariko ngo nta kindi bakora uretse kuba babihisha. Muri Yego. ibyo ubuvugizi Liliane, busigaye wowe akaba ari wabashije ubw'inzego kuvugana zo nabo, hejuru, uvugana kuko n'abayobozi byibuze ba ikibazo ruriya cyabo ni ruganda, mu byo bababwiye mu magambo make ni ibihe? Umwanzuro mwabifashe ni uwuhe? Twebwe barahageze, bakimara kuhagera bavuga ati: "Dore nimurebe ukuntu ibisaruro byo uruganda rwanyu byatugiriye imyaka." Barangije baratubwira ati: "Cyo kora pe, turabona yuko twabangirije," ati: "ariko twebwe tugiye kubikemura." Baduha n'umunsi bazahadusanga. Bawuduhaye, tuhageze turababura. Ubwo ngubwo turongera dusubirayo. Dusubiyeyo, barangije baratwihora noneho neza neza burundu, tumaze kujyaho nk'inshuro zirenga nk'eshatu. Abaturiye kano kagezi bose mwari muri kumwe icyo gihe, cyangwa ni Oya, ukuvuga bose ngo ntabwo twari turi kumwe, kubera ko aho byari byageze cyane ni muri uyu murima hamwe n'uriya, cyokora na hariya hakurya n'uyu mukecuru twari turi kumwe, uriya hariya muri turiya tujumba. Abo bose mwari muri kumwe? Twari turi kumwe. Bivuze ngo umunsi babahaye ntabwo bigeze bongera kugaruka? Ntabwo bigeze bongera kugaruka, ahubwo twebwe twagiye tujyayo tukabasanga kuri tere ku kazi kabo, barangije bakatwihisha, ikindi gihe bakatubwira ngo bazaza. None reba ahantu bimajije kugera rwose. Yego, murakoze.